Amakuru, ndakubwiza ukuri ko ni intambara ifunguye mu buryo bukomeye cyane. Ubu noneho ibintu bya defensive ntabwo bikirimo. Ikintu kiriho ni ukwitegura no gukubita, ubwo ni offensive. So rero ubu ngubu nibyo nkubwira ngo mu buryo butunguranye cyane, ku buryo na n'umuvugizi w'ingabo Kongo, umuyobozi w'ingabo za Kongo muri ako gace yanabivuze, yavuze mu buryo wa FARDC. Ndakubwiza ukuri, muri aka gace kitwa Kipupu, hano n'ahitwa mu Ngenzi, na hano hitwa Mibunda, ahangaha rero hari indiri ya FDLR. Abarundi babandi bose bagiye bakubitwa, ni aho ngaho bagiye bihinda, bagiye kwikanga. Ndakubwiza ukuri, bakubiswe umuriro iminota 45, baracyanganyikirwa. Iyo special force yari igiyeyo, ndakubwira, yahakoze, yatsinze 26 inkomere ntiwabara. Ubwo ntabwo bashatse ibyo kuvuga ngo bajye gucaginga ibikoresho n'ibindi. Ikintu bakoze, bahise bakora rero basa basubira inyuma. Muri kwa gusubira inyuma gutya, ndakubwiza ukuri, noneho Wazalendo, FARDC, Abarundi, FDLR, ikintu bakoze, ikirere bagitukuje, bararasa, bararasa ku buryo uduce tuhakikije abaturage bagize ubwoba, abandi barahunga kubwo kumva iyo milipuko y'amasasu n'amabombe, batazi n'aho barasa n'icyo barasa, kandi operation yarangiye. Biza kugaragara yuko Wazalendo wagiraga amasasu barayatoraguraga, n'abasirikari b'Abarundi wagira ngo amasasu barayatoraguraga. Iyo bagize icyo bikanga, yewe, bari aho haba bari hose bararasa umva, amasasu wagira ngo barayatoraguraga. Ndakubwiza ukuri ko amasasu yari kuzabafasha kurwanya M23 n'amadubu. Bayamaze, bayamaze. Bayamaze, bayamaze n'amaki byose. Ikigaragara ni uko rero reka twitege muri uyu mugoroba. Mfite icyizere yuko ubwo bamaze kubabona ko ariko bimeze, bashobora kubagabaho igitero mu kanya gatoya. Mu mugoroba dushobora kumva mu Ngenzi, Mibunda n'ahangaha mu Gipupu habaye tombe, bwana munyamakuru. Ariko So rero reka nanjye nguhe update ku bikomeje kuvugwa. Ahanini nanjye zbwirwa n'imboni yacu iri hano, by'umwihariko mu gace ka Nzibira. Nzibira, FARDC iri guhagurutsa ibitero by'amadoroni, kandi biri kuvugwa neza ko ubwo ikibuga cya Melchior Ndadaye ahanini cyadeployingaga ibikoresho hano imbere ku rugamba cyamaze gufungwa, kandi kikihanangirizwa n'ibitero ku by'ikoranabuhanga byakigabweho, kandi bikanarangira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo bwo kudeployinga ibikoresho imbere ku rugamba bitagishobotse. Binavugwa neza ko twibuke ya mpanuka Colonel Gisore yakoze, ahanini ubutegetsi bwa Kinshasa busigaye butinya hejuru, cyangwa se haba mu by'ukuri kuba badeployinga bakoresheje uburyo bw'indege, cyangwa se kuba banadeployinga bakoresheje uburyo wenda bugendanye no mu kirere. Ahanini bikanavugwa neza ko bari kugenda bacisha ibikoresho hano muri Tanganyika kugira ngo bigezwe imbere ku rugamba, bagenda babisaranganya. Bwana Ngoga, hano muri Nzibira hari update baba bafiteho ko biri kuvuga neza ko aho hafatiwe na M23 umuriro uri kwaka? Bwana munyamakuru, niho nari ngiye gukurikiza ahangaha muri Nzibira. Nibyo nkubwira ngo Nzibira, nibyo nababwiraga ko ariwo muhanda ugana za Shabunda. Aho ngaho rero nibyo nkubwira, Shabunda ni umujyi ukomeye kandi uri mu butunzi. Shabunda na Manyema ni ahantu hakomeye cyane, harimo n'ubutunzi bunakomeye, harimo n'ibintu byinshi by'agaciro, ku buryo iyo mijyi ibiri kuyitakaza byaba ari ikibazo cyane. So rero aho ngaho muri Nzibira rero, muri uwo muhanda navuze ko bavuye Nzibira binjira mu muhanda wa Kanihura. Aho rero Kanihura ni imbere, ugenda ujya kwinjira direct ugana aho ngaho ujya muri ibyo bice, iyo mijyi nashoboye kubabwira. So rero urumva, fata Nzibira ko ifite ikibuga cy'indege. Nzibira ni ahantu hakomeye. Nzibira ni milieu stratégique ishobora gukuramo ibyo navuze mu buryo bworoshye cyane. So rero igihari ni ikihe? Uko ubona imirwano iri muri Walikale yo gufata Pinga, it is a copy paste yanuze ya hariya Nzibira, kuko urabona baracyari petit. Kuvuga ngo bave petit bajye gufata Pinga, aho ngaho niho urugamba rwabaye amahina. So rero urumva ko Nzibira nayo byanga byakunda FARDC na coalition bafite gahunda yo kugenda bagafata Nzibira, bakigarurira icyo kibuga cy'indege, kuko bazi yuko aho hantu batahafite, kuko Nzibira ni point stratégique cyane, ku buryo batahafite baba nta cyizere baba bafite cy'imirwano n'intsinzi. So rero Nzibira. Nanone kandi turagaka bwa Kongo turi hamwe n'imboni, kandi n'ubundi tunafite imboni mu bice bigiye bitandukanye hano ku butaka bwa Kongo. Tugiye kugenda mu by'ukuri ahanini twinjira mu makuru ari update kandi agezweho mashya utasanga ahandi. Bwana Ngoga, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane bwana munyamakuru, waramutse amahoro. Twaramutse amahoro kandi tumeze neza, tunarizera ko n'abakunzi bacu bameze neza. Mu by'ukuri tugarutse mu makuru ari update hano ku butaka bwa Kongo. Bwana Ngoga, ugiye kutwinjiza i Beni, utwinjize hano muri Katanga, utwinjize by'umwihariko ku bigendanye n'amakuru ya politike, utwinjize mu Burundi, tuguhaye ikaze. Ariko bwana Ngoga, hera kuri situation ya Uvira, ese bihagaze bite ko bivugwa neza ko mu by'ukuri abanyamurenge bakomeje kugirirwa nabi? Bihagaze bite mbere yuko twinjira mu mirongo y'imbere ku rugamba ngo tuvuge ibikomeje kugenda bibera mu duce turimo Nzibira, Itombwe ndetse n'utundi duce dukomeje kugenda tugaragara, ndetse n'ibyatangajwe by'umwihariko na MONUSCO? Ubundi ibihagaze bite bwana Ngoga hano muri Uvira? Urakoze cyane bwana munyamakuru, ndagushimiye cyane, kandi tukomeje no gusuhuza abakunzi bacu bakomeje gukurikirana amakuru yacu. So rero nk'uko wari ubivuze, tugiye kubagezaho amakuru afatika kandi acukumbuye. Ni muri urwo rwego rero bwana munyamakuru, ndatangirira amakuru yacu hano muri Uvira. Hano muri teritwari ya Uvira, abakunzi bacu mu makuru y'ubushize bakurikiranye amakuru yavugwaga ku rupfu rwa General Brigadier Gasita. Uyu rero mu General de Brigade, ku rupfu rwe rwavuze, twabisobanuye neza uburyo Masunzu yamukuye iyo ngiyi Burundi. Ibyo ngibyo abumvise amakuru y'ubushize cyangwa atarayumvise bayakurikira, kuko amakuru aba umuranzi wabanjije kuyumvaho. Iyo utarumva amakuru aba akikuri mashyashya, aba ari mashyashya kuri wowe. So rero nkumva ko byaba byiza ko ubu ngubu tubivuga mu ncamake, nuko nyuma y'ayo makuru y'urupfu rwa Brigadier General Gasita warasiwe ubwo yari mu nama muri Uvira, ubwo yari yambukanye na General Masu na Special Forces zirimo n'abayobozi b'ingabo mu gihugu cy'u Burundi, bagiye hariya mu nama kuri Hotel Mairie de la Ville ya Uvira, ubwo bahuragamo na bawazalendo nk'uko twabisobanuye, habayeho kumurasa. Bivugwa yuko yajyanywe kuri Hopital General, ariko bakemeza ko yaba yapfuye. Uwo mugabo rero General Masunzu, ikikugaragariza yuko yari yajyanye General Gasita kugira ngo akemure ikibazo cya FARDC na Wazalendo, nk'uko yari yahawe misioni na Perezida Kisekedi, yavuyeyo iryo joro, bukeye ahita akomereza mu mujyi wa Walikali, kuko ubu ngubu tuvugana mu mujyi wa Walikali ejo yari afite foreign cyangwa se twakwita inama ya gisare yahuzaga FARDC aho ngaho mu mujyi wa Walikali, ihuza ingabo z'Abarundi FDNB, ihuza Wazalendo, ihuza FDLR, harimo n'abazungu bahageze baba Blackwater ndetse n'Abaromaniya n'Ababirigi. Ubwo rero Perezida Felix Antoine Tshisekedi ari kwanga mu by'ukuri kwerura cyangwa se mu by'ukuri cyangwa ubutegetsi bwa Kinshasa bwanze gutangaza ahanini ku ishingurwa cyangwa se ku rupfu rwa General Brigadier Gasita, kuko byamaze kumenyekana neza ko ahanini usibye ku butaka bwa Kongo ari kubera ubwicanyi cyangwa se ivangura ku banyamurenge bari mu bice bigiye bitandukanye ndetse n'abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Byamaze no kugaragara neza ko no muri USA Tshisekedi yakorewe ivangura. Ahanini impamvu ubutegetsi bwa Kinshasa abakunzi bacu batari gutangaza urupfu rwa General Gasita ni ukubera ko amahanga yatahaguruka. Mwibuke neza ko Ababirigi nabo bari bavuze neza ko hano muri Uvira hari kuberamo jenoside, kandi mwibuke neza ko mu by'ukuri ahanini Wazalendo arizo zihinduye FDLR, mu by'ukuri nizo FDLR nizo zafashe ishusho za Wazalendo mu gukomeza kuhiga Abanyarwanda cyangwa se abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa se Abarwandafone hano ku butaka bwa Kongo. Bakunzi bacu, ni muri iyo situation Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri gukomeza kugira ibanga ndetse no kwanga gutangaza ishingurwa rya General Gasita. Bwana Ngoga, urabibona ute ahanini ku bigendanye no kuba ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje kugenda buhishira ahanini ubu bwicanyi buri gukorerwa Abanyamurenge? Urakoze bwana munyamakuru, wari ubisobanuyeho mu ncamake, ariko nanjye ngiye nko gushimangira kuri iyo ngingo. Bwana munyamakuru, ikintu bita urugamba kigira ikintu bita amabanga. Hari inkuru zishobora gusohorwa n'inkuru zidagusohorwa. Mu rugero nuko hari inkuru ushobora gusohora igaca intege cyangwa se ikakugaragaza nabi mu ruhando rw'amahanga n'abanyagihugu, ndetse bikazana n'umwijyane mu bo uyoboye. So rero ntabwo amakuru yose apfa gusohoka, asohokera igihe, kuko hari n'igihe umuntu bamubika inshuro 8 atarashyingurwa, cyangwa se akaba ndetse uwo bigaragara yuko nka kuriya kwa General Mwaku birumvikana yari umuyobozi w'ingabo aho ngaho mu gace ka Uvira, uwo nguwo we uburyo yapfuyemo birumvikana ko byagombaga gutangazwa kuko bwari busobanutse, kabone n'ubwo babivugaho byinshi. Ariko rero urumva urupfu rwa General Gasita ni urupfu rugaragaza amacakubiri, ni urupfu rugaragaza ivangura, ni urupfu rugaragaza jenoside ikomeje gukorera ubwoko bw'Abatutsi. So rero reka rero nkomeze aho. Rero niho navugaga ko Kisekedi akomeje gukoresha General Masunzu mu kumara bene wabo bashobora kuba bahindura ibitekerezo, kuko ikigaragara nuko na Gasita nawe ubwe ku giti cye aho yari ari aho ngaho i Burundi yasaga nkaho atangiye guhindura ibitekerezo ashingiye ku byo ubugome n'ibibi yagiye akorerwa mu ivangura. Bigaragara ko rero Kisekedi yavuze ati rero uko biri kose uwo muntu ashobora kuba nawe yaracitse intege, ariko mu gucika intege kuko tuzasubiramo abatwumva bumve mishoni za buriya urupfu rwa Gatita cyangwa se kutagaragara Gatita kuri iriya tere yo muri Uvira, ndakubwiza ukuri yuko bwana munyamakuru ni intsinzi y'Abanyamurenge, kuko yaje ari ukubamarisha mu buryo bukomeye. So rero Imana irebera impumyi ntihumbya, niyo mpamvu rero yabonye yuko General Gasita ngucira mu kasoro gatwara nyoko byagombaga kumubanzirizaho mbere yuko bigera ku bandi, kabone nubwo ingaruka zabyo zigenda zigera cyangwa zamubanjirije kugenda zigera ku Banyamurenge bwana munyamakuru. So rero icyo nshaka kuvuga nuko uyu mugabo General Masunzu uyu nguyu niwe wajyanye Gasita kugira ngo akemure icyo kibazo kiri hagati ya FARDC na Wazalendo. Ubwo nyuma y'urupfu rwa General Gasita birumvikana ko yahise yimanukira i Burundi. Byo kuvuga yuko yarashweho byaba ari amakuru yandi abantu baba barashoboye gukurikirana, ariko ukiriho nta warashwe ni uwo nguwo wari uri kuri target. Undi we yamanutse Bujumbura, ubu nkubwira ku wa kane yari ari aho ngaho ari mu nama aho ngaho Walikali, ibyo nkubwira ko yakoranye inama n'ibyo byiciro nakubwiye, atanga amabwiriza yahawe na Kisekedi avuga ati nta kuva muri Pinga, nta kuva muri Walikali, nimushaka ingabo dushirire hano, ariko ahangaho tugomba kuharwana umuhenerezo mu buryo rero bukomeye cyane. So rero nuko nguko rero birumvikana, nicyo nendaga kuvuga yuko yarangije mission ye agiye gukomeza muri operation ye iyo ngiyo muri deployment Walikali. Aho Gasita bamufashe nk'igitambo bahembye Uwazalendo kugira ngo mu by'ukuri babashe kuba bahosha amakimbirane yari hagati ya Uwazalendo ndetse na FARDC, nk'ibyagaragaraga nk'intsinzi kandi bakaba nk'intsinzi ku ruhande rwa 23. Ariko kandi bwana Ngoga twemerere mu by'ukuri ntabwo ibigeranye n'urupfu rwa General Brigadier Gasita ushaka kugira ngo azamenye ubwino akantu ko kandi turakwibutsa neza, nubwo nimba ari bwo bwa mbere ugeza no kuyu muyoboro gukora subscribe kandi nawe dusanganwe ugakomeza ugenda ubona notification ugakurikirana buri nkuru yose tuba tumaze gukora. Bwana Ngoga twemerere ibi ngibi ubihuze ahanini n'iyi mirwano ikomeje kubera mu duce tugiye dutandukanye. Bwana Ngoga ubundi uru rugamba urarwanzika uruhera. Urakoze cyane bwana munyamakuru. Nsoza kuri iki gice cya Uvira nuko mu by'ukuri muri Uvira birakomeye cyane, Abanyamurenge bakomeje gutabaza. Imboni zanjye zihari zigera kuri 3, ndakubwiza ukuri ko zahagaze mu itotezwa n'ihohoterwa rikorerwa Abanyamurenge. Hariya za Kavimvira hari ingo zigera kuri 6 zatwitswe, ugiye Kasenga hari ingo z'Abanyamurenge 8 zatwitswe, ugiye Kiribura hari ingo 3 zatwitswe z'Abanyamurenge, ugiye Kalundu hari ingo zigera kuri 7 zatwitswe ingo z'Abanyamurenge. Ibyo ndakubwiza ukuri yuko ihohoterwa rimeje, bavuga bati ubwo ni ugutwika, bavuga ati turabashaka iwanyu mu Rwanda, ubwo urumva ko babayeho nk'inyamaswa. Ubwo rero nicyo nyine turi gukomeza gutabariza Abanyamurenge, kuko no gukubitwa bamwe no kwicwa byose bigenda bikurikiranye. Akarengane Abanyamurenge bafite muri kariya gace ka Uvira karakomeye, ahubwo icyo twasaba nuko amadubu ndetse na M23 ko hakoreshwa zishoboka kugira ngo babashe gutabara abantu bagihumeka, kuko ntacyo byaba bimaze kuhagera abantu bamaze kuba bashize, byaba ari ikindi kibazo gikomeye kandi ari bo bagamije gutabarwa, kabone n'ubwo hakenewe no kubohorwa n'abakongomani, ariko by'umwihariko abatutsi n'abanyamurenge bari gukorerwa jenoside muri Uvira n'agahomamunwa bakeneye ubutabazi. So rero reka nkomereze muri Rubero, kwinjira mu mirongo y'imbere ku rugamba, by'umwihariko mu 23 bakunda gukurikirana nabo ibiganiro bigiye bitandukanye, ahanini bikunda gukorwa n'abasesenguzi bamenyereye amakuru ya politike nkamwe ahanini, ndetse turanakeka neza ko batwumvise, kandi n'abari muri Uvira bakomeze baduhe ku bitekerezo kandi baduhe no ku makuru mu by'ukuri badusangiza ahanini ku biri kubabera. Ndetse bwana Ngoga, injira mu mirongo y'imbere ku rugamba. Urakoze cyane bwana munyamakuru, reka ngane imirongo y'imbere ku rugamba nkiri aho ngaho muri Sud Kivu, ndakomereza aho bita Itombwe, aho ngaho muri teritwari ya Itombwe. Ndakubwiza ukuri yuko habereye imirwano na M23. Munyamakuru, bwana munyamakuru, ndakubwiza ukuri ko ni intambara ifunguye mu buryo bukomeye cyane. Ubu noneho ibintu bya defensive ntabwo bikirimo, ikintu kiriho ni ukwitegura no gukubita, ubwo ni offensive. So rero ubu ngubu nibyo nkubwira ngo mu buryo butunguranye cyane, ku buryo n'umuvugizi w'ingabo Kongo, umuyobozi w'ingabo za Kongo muri ako gace yanabivuze, yavuze mu buryo wa FARDC. Ndakubwiza ukuri muri aka gace kitwa Kipupu, hano n'ahitwa Mungenzi, na hano hitwa Mibunda. Ahangaha rero hari indiri ya FDLR, abarundi babandi bose bagiye bakubitwa, naho ngaho bagiye bihinda, bagiye kwikanga. Ndakubwiza ukuri bakubiswe umuriro iminota 45, baracyanganyikirwa. Iyo special force yari igiyeyo, ndakubwira yahakoze, yatsinze 26 inkomere niwabara. Ubwo ntabwo bashatse ibyo kuvuga ngo bajye gucaginga ibikoresho n'ibindi, ikintu bakoze bahise bakora riro, basubira inyuma. Muri kwa gusubira inyuma gutya, ndakubwiza ukuri noneho Wazalendo, FARDC, abarundi, FDLR, ikintu bakoze ikirere bagitukuje, bararasa ku buryo uduce tuhakikije abaturage bagize ubwoba, abandi barahunga kubwo kumva iyo milipuko y'amasasu n'amabombe, batazi naho barasa n'icyo barasa, kandi operation yarangiye. Biza kugaragara yuko Wazalendo wagiraga amasasu baratoraguraga n'abasirikari b'abarundi, wagiraga amasasu barayatoraguraga. Iyo bagize icyo bikanga, yewe bari aho haba bari hose bararasa amasasu wagira ngo barayatoraguraga. Ndakubwiza ukuri ko amasasu yari kuzabafasha kurwanya M23 n'amadubu bayamaze n'amaki byose. Ikigaragara nuko rero reka twitege muri uyu mugoroba, mfite icyizere yuko ubwo bamaze kubabona ko ariko bimeze, bashobora kubagabaho igitero mu kanya gatoya. Mu mugoroba dushobora kumva mu Ngenzi, Mibunda, n'ahangaha mu Gipupu habaye tombe, bwana munyamakuru. Ariko rero reka nanjye nguhe update ku bikomeje kuvugwa, ahanini nanjye zirwo n'imboni yacu iri hano by'umwihariko mu gace ka Nzibira. Nzibira FARDC iri guhagurutsa ibitero by'amadoroni, kandi biri kuvugwa neza ko ubwo ikibuga cya Melchior Ndadaye ahanini cyadeployingaga ibikoresho hano imbere ku rugamba cyamaze gufungwa, kandi kikihanangirizwa n'ibitero ku by'ikoranabuhanga byakigabweho, kandi bikanarangira Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu buryo bwo kudeployinga ibikoresho imbere ku rugamba bitagishobotse. Binavugwa neza ko twibukene ya mpanuka Colonel Gisore yakoze, ahanini ubutegetsi bwa Kinshasa busigaye butinya hejuru, cyangwa se haba mu by'ukuri kuba badeployinga bakoresheje uburyo bw'indege, cyangwa se kuba banadeployinga bakoresheje uburyo wenda bugendanye no mu kirere. Ahanini bikanavugwa neza ko bari kugenda bacisha ibikoresho hano muri Tanganyika kugira ngo bigezwe imbere ku rugamba, bagenda babisaranganya. Bwana Ngoga, hano muri Nzibira hari update baba bafiteho ko biri kuvuga neza ko aho hafatiwe na 23 umuriro urukwaka. Bwana munyamakuru, niho naringiye gukurikiza ahangaha muri Nzibira. Nibyo nkubwira ngo Nzibira nibyo nababwiraga ko ari wo muhanda ugana za Shabunda. Aho ngaho rero nibyo nkubwira, Shabunda ni umujyi ukomeye kandi uri mu butunzi. Shabunda na Manyema ni ahantu hakomeye cyane, harimo n'ubutunzi bunakomeye, harimo n'ibintu byinshi by'agaciro, ku buryo iyo mijyi ibiri kuyitakaza byaba ari ikibazo cyane. Rero aho ngaho Muri Nzibira rero, muri uwo muhanda nakubwiye ko bavuye Nzibira binjira mu muhanda wa Kanihura. Aho rero Kanihura ni imbere, ugenda ujya kwinjira direct ugana aho ngaho ujya muri ibyo bice, iyo mijyi nashoboye kubabwira. So rero urumva, fata Nzibira ko ifite ikibuga cy'indege. Nzibira ni ahantu hakomeye. Nzibira ni milieu stratégique ishobora gukuramo ibyo navuze mu buryo bworoshye cyane. So rero igihari ni ikihe? Uko ubona imirwano iri muri Walikale yo gufata Pinga, it is a copy paste yanuze ya hariya Nzibira, kuko urabona baracyari petit. Kuvuga ngo bave petit bajye gufata Pinga, aho ngaho niho urugamba rwabaye amahina. So rero urumva ko Nzibira nayo byanga byakunda FARDC na coalition bafite gahunda yo kugenda bagafata Nzibira, bakigarurira icyo kibuga cy'indege, kuko bazi yuko aho hantu batahafite, kuko Nzibira ni point stratégique cyane, ku buryo batahafite baba nta cyizere baba bafite cy'imirwano n'intsinzi. So rero.